Nyobishyubgato ba buri mu biganza byawe ntagabo ba buri turabuguhereza rero nta kindi tukwaka nta karibira byose babiri ku mutwe wacu niki washishikariza abantu bifuza kuba babagana cyangwa se niki wabwira abantu bawandi bagira imungenye zo kuvuga ngo benshi ko benzerekana no kuzabahamagara oya ikintu nababwira Yes, reka ngende mbasuze ndetse mbifuriza gukomeza kugwa neza mu muri mutukurikiranye. Umunsi ku munsi babwira ngo turakona kandi mujye muhura n'ibitekerezo kugira ngo tumenye ko ibiganiro byacu mu bikurikira nguko muri kureba magaze ahantu harehare magaze mu bwato bwiza cyane cyangwa se ubwato bubera mu biro bitandukanye navuga ko bubera mu amakwe bubera mu bitaramo nguko uyu munsi turi mu gitaramo ariko nubwato buniri kandi nubwato gakanya urimo kugenda kandi nubwato utavuga yuko ari ibyo kwishimira cyangwa se ibyo kugira ngo dushimire na leta y'u Rwanda kubera ko ubwayo nayo idubaza kugira ngo natwe tujye dufite ibintu byiza nk'ibi niba uyu munsi dushobora kuba dukora kuri tele uyu munsi hari ubwato cyangwa se hari ubundi buryo ushobora kuba wakoramo nk'igitaramo cyangwa se ngo ibintu by'imyidagaduro ni ibintu byiza cyane nshaka kugira ngo nze kuganira n'umuntu cyangwa se ubuhagarare buno bwato adusobanure byinshi kuri ubwato yatwereke ese ubu bwato bukora gute ubwato kugira ngo ububone cyangwa se kugira ngo bukoremo ibiro byawe bisaba iki Nicyo cyo DJ Crush ubukanukanya turi irubavu ushaka kugira ngo negere ubuhagarariye aze kudusobanurira byinshi kuri ibyo bintu Ngwayikaze uraboneza uraboneza watangira utwibwira mu mazina nitwa Bayisenga Arsene yego ubwato mubona kaba ari ubwa company yego bayita Kivu Marine Ops Limited ndumva ari ibyo yego Ubwato maze kingana gute? Ubwato ndumva guhera 2018. 2018 kugeza ubu. Dufasha abantu kwishima mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Yego. Ubwato nkuko twabigezemo natwe uyu munsi bwabereyemo igitaramo ariko se ni ibitaramo gusa byaberamo na bindi byaberamo. Oya haberamo ibintu bitandukanye ubukwe anniversaire uburyo bwose butandukanye bwo kwishima birashoboka yego mu minsi yashize hari ikibazo twagize cyangwa se hari accident yabaye y'ubwato ariko bavuga yuko bwate nuko hajyamo abantu benshi barengeje umubare w'ubwato kano kanya n'ubwato bwanyu bwo bwajyamo abantu bangana gute mu gihe mwabatwaye twebwe rero kuno bimeze dukora ibintu byemewe n'amategeko yego icya mbere nuko dutwara ubwato bitewe na assurance assurance ubu bwato ko mu bureba tuba dufite assurance y'abantu bagera muri 87 bivuga ngo harimo abantu 87 n'abundi muntu mwakwemera kuba mwakongeramo twemera ko yinjiramo yego dufite na autorisation duhabwa na rura itwemera gukora ibi bintu ntabwo twajya mu mazi ibyo bintu byombi bidahari tumenyereka kenshi no mu bwato haba harimo n'abasare cyangwa se harimo n'abandi bantu bazi wenda ibijyanye n'amazi namwe niko biba bimeze natwe baba bahari nk'uko mubireba haba harimo abakozi bacu batandukanye yego urabona kapiteni n'abandi bose baba biteguye kuba batanga ubutabazi ikindi cya kabiri gitanga umutekano ubu tuba twabimenyesheje polisi marine bari babitwemereye ko bagomba kuza nabo batuba hafi mu buri munsi yego mbibutsa ko turi mu mazi turimo kugenda cyangwa se turi mu rugendo twerekeza aho tujye gufata abandi bantu baraza kuza muri iki gitaramo cya DJ Crush ndetse abaza kuba yizihiza igihe kingana n'umwaka amaze mu bijyanye no kuvanga umuziki twitegereje hakurya hariya turimo kubabona ibintu bitandukanye turahabona bimeze nka moteri warusobanura ibyo muri byo kuno bimeze nk'uko mureba ubu bwato buri kumwe n'ubundi turimo kubaka ubundi bwato buzajya bubasha kuba bwatwara abantu batari munsi ya 300 kugeza kuri 400 rero ziriya ni moteri
no kubaka ibindi bizajya inyuma kugira ubwato burangire. Yego. Hari ukuntu umuntu yifuza wenda gukora ubukwe wenda bwiza cyangwa se ufite umwihariko. Hari umuntu ashobora kuyakoreramo ubukwe? Birashoboka, hari uwabigerageje. Kandi ubwo bukwe bwabe baye bwiza. Yego. Yahereye kuri dote. Ashaka eglise iba kuri Brasserie nayo iri hafi y'amazi. Bagejeje abantu bavamo bajya muri eglise bagaruka mu mazi. Yego. Dusubira mu mazi. Seremoni zose reception byose biberamo neza kandi bigenda neza kuruta ko wabikorera ku butaka. Byabaga bishimishije cyane. Hari ukuntu burya ngo ibirori ngo byose biva bikagira bigiramo abavumbye cyangwa se undi mwamwazanye system yo kwamagana abavumbye. Murakoze ntagaru kwamagana abavumbyi. Yego. Ibyo ndo bavanga. Barumva ko nubwo atukugira ngo bwinjiremo ugomba kuwerekana invitation cyangwa se kerekana ko watumiye muko. Wabavumbye bacu ko tubakunda baryoshye ibirori ni mwabamaganye ubu. Oya ni bake beza. Ibino ubusanzwe no hanze birakorwa n'ukuzana bake beza kugira ngo ntagi ubwinshi bw'abana aribwo bubitera ahubwo n'ukugira abantu bahari bose babone umwanya bishime. Naho ntagari ukwirukana abavumbye. Yego. Hazu watumiwe kuko nabandi barabikora bakajya muri hotel ahantu ariko nko mu mazi murabyumva. Mu mazi ni indi n'ubundi no ku explore ibintu bishyashya. Nese wamfure ubundi nibyo babihenze cyane ko umuntu atabasha kubyigondera. Oyana ibiciro ntago bigoye. Ntago bigoye ibihumbi ku munsi tubara amasaha 8 ubu tuguca 1800 urumva ni amafaranga make. Yego. Ubwo ibyo byose biba birimo n'amavuta cyangwa se yego nta kindi tugusaba. Yego. Ubwaho nige waje mu rwego rw'ubukwe ariko mu busanzwe nkuko mureba. Yego. Ubu bwato na amatabira ari kumwe. Yego. Ariko birashoboka ko twaguhereza na bumwe aho kuguha bubiri. Yego. Ibyo biba byoroshye ni 1000 kusaha. Kwisaha. Bubiri ni desamire urumva. Kwagerageje uko igihe cyacyongera niko n'amafaranga yongera. Yego. Ariko urumva kugeza niba muzahantu bita kuri Brasserie kuhagenda n'amasaha abiri. Yego. Ubwo rero amasaha abiri twagiye mu bwato tukagenda tukareba ibirwa ku kabakobwa tukareba platform ya Gazmet ukifotoza tukajya kirwa cya Nyiramongi abakizi. Yego. Tugakomeza ku mashyuza tugakomeza kuri Bralirwa tukareba amahoteli yose mu masaha abiri. Biba bibaye. Ubwo niba anniversaire yawe mu mwaka se na cake biba byarangiye. Byose biba byarangiye. No muri ubu bwato nuko wenda nakwibagiye kugutembereza. Ariko uranembereza nta kibazo. Habamo VIP ari hasi ari hejuru uko mwabibonye. Yego. Rero icyo nakubwiraga anniversaire igenda neza ku buryo bitandukanye no ku butaka. Hari ukuntu muri iyi minsi abantu batakimeye nk'abasore cyangwa se abantu barimo kwiyubaka bamenyere ko bigira mu murenge bava mu murenge bagahita baza gukora ako karesebusiyo nyine koroheje. Nanone ibyo bintu murabyemera? Turabyemera cyane urumva. Nkeka ko mu mujyi wenda aha tuba ni mu Gisenyi urumva nta sare wabona y'ibihumbi 200. Ariko urumva tuguhaye ubwato ku 1200 ugakoreramo bakoreramo iyo seremoni ya urumva ni makeya kuruta uko wajya muri sare bakaguca miliyoni. Hakazamo n'abavumbyi byongereho. N'abavumbyi biterwa no kubishaka nyine wishyuye ubwato waba uri mu biganza byawe ntabwo waba uri turabuguhereza. Rero nta kindi tukwaka nta karibira byose biba biri ku mutwe wacu. Ni iki washishikariza abantu bifuza kuba babagana cyangwa se n'iki wabwira abantu babandi bagira impungenge zo kubavuga ngo ibintu bishobora kuba benzerekana no kuzabahamagara? Oya ikintu nababwira bajya bavuga ngo icya mbere ni amakuru. Icya mbere ni amakuru ntabwo buhenze nk'uko buri twatekereje ku bantu dutekereza n'aho ubwato buri ni Gisenyi dushyiraho igiciro buri wese yabasha kuba yakwafodinga mu buryo bworoshye. Wari utembeza wenda ukatwerekamo wenda utuntu wenda tw'ingenzi wenda turimo twagenda. Ya jipensi na kusuje. Ni kwa kapiteni. Yego. Noni kapiteni ubu bwato na haba hagaze. Ubwo batwaye icyerekezo. Ni kapiteni y'ivalisi. Irani direkisiyo y'ubwato. Yego ababikurikirana reba direkisiyo iriya
ni Will ni Vola you got eh ndabona kano kameze nka nka radio era ni micro kugira ngo abashe kuba yakomunika n'umuntu uri imbere eh bivuga ngo afite ubushobozi bwo kuba yavuga umuntu uri imbere akamwumva yego eh era ni micro n'umu arimo kugira bita eco sound ireba munsi ya mu mazi ukagira GPS nubwato bugezweho ubwo hasi y'amazi ubureba yo nk'iki ushobora kuba wareba yo niba hari amafi cyarimwe na rimwe nk'iyo bari kubukoresha mu rwego rw'ubushakashatsi bashobora kuba bamenya ikintu kiri munsi y'amazi ndi kubonamo ibindi by'amaputo nayo banza afite icyo akora ari amaputo hari kakora kameze nk'amahembe ko gakora iki imwe ni acceleratere indi ni ukugabanya umuriro no kongera umukara ni vitesi y'imbere muri pomoro no gusubiza inyuma mu gihe bibaye ngombwa karako ku ruhande nakumuriro karakasa nka pin tumenyere ko indi binyabiziga biba bifite wenda igihe bigenda bivuga ngo wenda minota wenda ku isaha tuba kigenza ahantu hangana gutyo bino byo bigenda bita nabyo bibamo mu mazi kuba wavuga ngo ibirometero biba bihari bihari kiretse ko tubireba nabyo ariko urabimenya yego iyi ubwato nyuma y'amasaha nk'imaze gukora amasaha agera mu igihumbi tujya nano hirya turebe iyi ni moteri iyi ni moteri y'ubwato murayibona rero nk'iyo ngenzi ibirometero igihumbi bayikorera maintenance izina ya condition isi ni ya condition izi ngizi iyi ni generator mu gihe wenda umuriro ushobora kugiza yaduha sapoti ikindi cya kabiri ishobora kuba niyo ituma firigo ikora n'izi mizike byose bivuga ngo ubona bwato bafite umuriro wayo yego ikoreshwa n'iriya moteri yari iyi niyo gutanga kuba twakoresha radiyo n'agisesuwari zose twashyiraho yego karekana ibamo n'amazi buriya ni ubwiherero ntabwo ari ngombwa niba ari ubwiherero ubwiherero nabwo bugezweho yego twakomeza hejuru nk'uko ubibona nuko hano wenda ino ni kontwari bayigize kontwari ariko mu busanzwe uko habona niho haba hicaye abantu ba VIP ariko ku rwego rwa bizinesi bakunze ko kugira ngo undi muntu ataza kuba yakwinjira mu kazi kabo niyo mpamvu babihisemo gutya tumenyere ko amato wenda manini nk'aya habamo n'ibyumba wenda byo kuraramo yego reka dutembeza twereke nuko mureba ni kontwari yego urayibona uraho neza nyamuneka ushobora gusanga uyu munsi ndaye muri iki cyumba da ntiwamenye ntawamenyemo da isi ariko kino ni icyumba byo byose ushobora kuba cyakwifashishwa n'umuntu wenda wabugezemo yego iki ni icyumba yego iki cyumba si ko umuntu ari gito noneho mwakabyara mwe ntabwo ari gito kuko umuntu urengeje ubundi icyumba muri rusange kirengeje metero ebyiri yego kurenga bivuga ngo ushobora kuba wenda ufite n'umufite n'izindi matere z'uburiri mushobora kuba yarambikamo hasi yego aha muntu yararamo dufite ahangaha dufite hirya no hasi hose harahari ubwo kano kanya muno bwa turimo ibyumba bingahe hano hari bibiri hasi nabwo bibiri hari n'ahandi noneho wasasira abantu benshi yego bivuga ngo abashobora kuba babagana wenda bigeze mu masaha yenda babona ko ushobora kuba bwije batataha ufite ubushobozi bwo kuba mwabacumbikiramo urumva ukuntu bimeze kuba ntibarabitwemerera ntabwo barabitwemerera ko tuba twaraza abantu mu mazi by'amacumbi kubera umutekano wabo
ariko byifashishwa mu rwego nk'iyo abantu baje mu birori akaba ararushya akaba yaza karuhuka ariko kwemererwa kuva mu mazi kwahagana nka sasa bazijoro naho kuraramo kiretse aba staff bakoramo basanzwe bakoramo naho abandi yego ya turibitse ko turi hejuru mu bwato bwo hejuru dukomeza no hirya se eh twakomeza no hirya icyumba kindi abana ko nubundi birasa bari yego birasa ndumva ahubwo twajya muri bu bwato bwo hirya Hano ni hasi yaho kwagaragara ni gutya. Hano shaka kwa mwashyira nka reception ibintu nk'ibyo. Ibikorwa byose. Yego. Byahabera birashoboka. Kandi urabona haratwikiriye. Yego. Nta kibazo. Yegereza mikoro. Yego. Yego. Akanyuma shaka kuyo yakwibaza ngo ese murakeneye kubenda yateramo wenda ni ne bisanzwe nka madivade. Nyirakeneye ibintu biri class cyane. Nako mfite ubwo bushobozi? Yego twajya hejuru mukabona niko bimeze. Yego. Kwatembera hejuru. Ibyo mwambazaga birashoboka. Ushobora kuba washiramo buri gikorwa cyose ushaka kuzana diva murabona harita. Yego. Ibintu byose. Ndarimo na madiva none hano. Ni ibintu byiza. Yego. Kwatembera ukahareba hose. Yego. Urabona ko byintu byose bishoboka. Ndanateguye neza cyane rwose. Yego. Nk'uko ubibona. Yego. Ibintu byose washaka gutegurira hano birashoboka. Yaba ibirori, ubukwe. Ibirori by'ubwoko bwose. Yego. Yego. Bivuga ngo umurashatse kujya mutegurira wenda ibijyanye wenda na n'umuco cyangwa se gutegura bya kinyarwanda byo birashoboka byose birashoboka yego kuko ubu bwato ni bunini wategura mu buryo bwose ushakamo byose birashoboka nta uhejwe abakoresha ibijyanye na culture byose birashoboka yego ndumva bya byose wenda abantu wenda ushaka kugira ngo bazasobanukirwe byinshi bazabagana cyangwa se tuzashyira nimero ya telefone yanyu kugira ngo bazajya babaza kubasura nama oya byose birashoboka nimero wenda ndaza kukwereza na flyers turazifite ariko na nimero twayitanga nta kibazo yego wayivuga ariko nkaza no kwishyira muri description oya nta kibazo nimero ni 07 82 90 6398 rero umpamagaye kuri iyo nimero byose birashoboka twaganira ubu bwato ni ubwanyu yego bwaje kugira bukemure ibibazo by'abantu baburaga kuntu bishima mu rwego rwo mu ashaka kujya mu mazi yego mufite n'imboga nkoranyambaga mukoresha ku buryo umuntu yashaka kubandikira nyuze nko ku Instagram n'izindi mbuga mukoresha n'izihe no kuri Instagram irahari ya Pelican Boat ushobora kuba watubona naho izindi dukoresha ziri personal kugira tubanze yego reka ngushimire kandi wakoze kudufasha mu gusobanura bino bikorwa byanyu kandi mujye mubona abakira kandi bazaze babatinyuka bajye babasura ikindi ni uko twabashije kubereka ibi bikorwa dukora n'ibindi bikorwa bitandukanye yego bitari ibyo mu mazi keretse wenda niba mwishimiye ko twabaganiriza ibyo mu bwato ariko dukora n'ibindi bikorwa tugira amamashini aterura aba yaterura toni 50 kuzamura yego tuva mu mucanga muri Nyabarongo ahitwa muri Rurindo byose ni ibikorwa by'iyi kampani yego tuva no mu mujyi wa Kigali mufite ibyo bikorwa nabyo mu mukorayo yego mu mujyi wa Kigali ayo mamashini yacu ni hari hari crane hari manitu byose niyo biba reka mushimire urakoze cyane murakoze cyane